ngo iki gihugu twarakirwaniye ngo mwebwe ngo muraza kugikiniramo ngo ubusenge umugabo wawe ngo kwa umwanzi w'igihugu ngo yavuze kwanga igihugu ndamubwirane umugabo wanjye ibyo kwanga igihugu nabyo nzi icyo nzi yivugiye mu kanwa ke nuko yavuze ko yanga FPL kubera ko yamwiciye se we yaranshubije arambwira ati FPL ni FPL ni iyoboye nago turabona umuntu wasimbura FPL amashuri na FPL amavuro na FPL imihanda ugenda nayo ni FPL ati nuko utabayeho mbere ya 94 ngo rero ko nta mihanda yabaga afata ya noza ya akamashini nubwa mbere nari nakabonye nakabonaga ngiye muri filme nago nari nzi ko mu Rwanda haba imashini zikubita abantu agafata akamashini kuya nari nambaye ikanzu akancira mu matago ku muriro ndababwira nti ndabingize mwe nkubitisha umuriro basi ni mu nkubitisha ikabura oya ntago yambwiye ko yapfuye yarambaje ngo kizito ari hehe ndamubwira nti yarapfuye arangira arambaza ati ntabari umugabo wawe ngo yatorotse ngo yagiye Bugande ngo ntabari hanze y'igihugu wumvishe bahapfiriye abahapfiriye rero nago mbazi ngo none se ngo waruzi ko umugabo wakora n'umuhungu wa Kabuga ndavugana Kabuga ndikabugura ndamugane nago muzi none se waruzi ko umugabo wakora n'umuhungu wa Kabuga umuhungu wa Kabuga nawe simuzi Kabuga wuhe Kabuga Felician ngo none se ngo Kabuga ari hehe ni simbi sinumvishe se mu makuru bavuga ngo baramufunze ngo none se ngo barusese abage nabo bari hehe ndavugana se bose numvishe ngo barafunze ngo none se ngo umugabo wawe ngo abayitwaje iki ngo rega ngo umuntu arapfa ngo imiryango mpuzamahanga gahaguruka ngo ariko ngo umuntu aba yapfuye ngo kandi imiryango mpuzamahanga nagizura abantu ngo muricara hari mu giturage ngo mukajya kuri internet ngo bakavuga abantu bamufarasa bakavuga ngo president ngo yarapfuye ngo namwe ngo mukirwa mukwira kwiza ibihuha ngo kandi mutazi ndavuga nti gihe rwose sinjye njya kuri internet ngiye kureba ibyo bintu nitwa dushimira Imana Antoinette kaba ndo umuturage w'akarere ka Gicumbi intara y'Amajyaruguru Shaka Gilbert mfaniki Shaka Gilbert ni umugabo wanjye twabyaranye abana babiri babahungu Mwashakanye ryari 2013 Ubu ngubu Shaka Gilbert ari hehe muherukana ryari ese bihagaze gute Shaka Gilbert duherukana ku itariki 22 z'ukwezi kwa munani saa sita n'iminota icumi umwaka 2021 igihe muherukana byari bimeze bite Shaka Gilbert igihe duherukanira twavuye mu rugo ari mu gitondo tugiye gutabara umuntu wari wagize ibyago w'umuvandimwe wacu w'inshuti yacu ariko hari undi muntu turi bujyaneyo uvuka mu murenge wa Mukono witwa Musabyimana niwe wari witabye Imana ubwo twageraga mu rugo duturutse I Kigali ku itariki 21 twahamagawe na nimero dukeka ko ari umuturanyi aratubwira ngo mubonye abashyitsi ba nijoro turavuga ati ibyo twaramenyereye nyine abo baraza bakongera bakagenda ubwo bwarakiye mu gitondo twebwe tujya muri gahunda twarabyutse tujya muri gahunda zacu turatega tuva ibyumba twerekeza tugarukira aho bita mu rukomo dufata indi modoka itwerekeza igatuna kuko twari tujya aho bita mu keyebe kugira ngo tuze kuvanayo n'abandi twari kujyana gutabara aho ngaho mu murenge wa Mukono tugeze mu keyebe umushoferi kubera yaraturengeje kubera stress yari afite arimo ashwana n'uwari wakase amatike ngo yari yakatiye umuntu ku giciro cyo hasi yagombaga kumukatira ku mafaranga 700 kumukatira 500 kugera igatuna ubwo aza kuturenza tubwira ko tutaribona déplacement uretse nitumara kugera igatuna akatugarura cyangwa twaba twihuta akatugafata moto tukimara kuva mu modoka tugishaka déplacement bahise baduhagarika batubaza ibyangombwa yerekana indangamuntu ariko njyewe sinerekana indangamuntu kubera ko ntayo nari nagendanye kuva nayifata mu myaka irenga icumi
maranye indangamuntu nta muntu wari waragize 11 nta muntu wari yigeze ambaza ibyangombwa muri iki gihugu cy'u Rwanda agenda kuri telefone avuga ngo mama sa yaravuze ngo mama sa no ngo yibamaje indangamuntu ntiyayerekana noneho bahita bamfata baransaka basanga baravuga ngo reka barebe mu gikapu bambaze yo ndi kujya ndabasobanurira babwira ko igikapu cyanjye nta kibazo gifite ko ari abantu ara nari na ari ibintu nari nkiye imyenda nari nkiye abana bahantu twahe tugiye baranje konsaka igikapu babona nta kibazo mfite ariko hagata wahita wari udufashe yaduhereje undi nanone wambaye polisi we yari yambaye civile aduhereza undi wambaye imyenda y'abapolisi ya afite n'imbunda hahita haza undi wambaye civile muremure aratubwira arambaza ndamusobanurira arambaza ati uwo mwari kumwe se agiye hehe ndavuga nti batubaje ibyangombwa we ibyangombwa arabyerekana njye nta ndangamuntu nari mfite hahita haza undi mugabo undi wari utwaye ivatiri arabaza ngo baramubaza ngo uyu muntu ibyombura mumuzi arababwira ati yego ndamuzi ati ntago muzi ati reka nsohoke mu modoka ndebe nimba muanziwe arasohoka kubera hari ku muhanda baramubwira bati ndababwira nti ndabona ntakuzi ngeze aho ndebye neza mbona nigeze kumubona ndamubaza ndamubwira nti ndakuzi ariko sinzi aho muzi arambwira ngo abapolisi baramubwira ngo mwicaze mu modoka umuhere ifuti umugeze aho yashakaga nuko barambaza ati wari ugihe ndababwira ati nari njye mukeyebe ariko twari tugiye gushyingura mukarange arababwira ati mukarange ndabizi neza ko hari umuntu wapfuye ariko ntago nzi ngo ninde ariko wari wapfuye yitwaga musabye imana ubwo nicara mu modoka aguma asohoka hanze avugana n'abapolisi ariko mpita mbona ko harimo ikibazo nkiri guhamagara mbwira mukuru wanjye ngo baramfashe ndavuga nti ariko ahantu banjyanye simpazi arangije arambwira ngo mubwire ko ari inosa mpita mubaza nti se ni wowe inosa wo mu biryo abarezi aravuga ngo yego ngo kenti ndakwibutse nuko aramfata aranjyana kuri sitasiyo araparika kuri sitasiyo arambwira ngo hari umuntu wabo hafungiye akimara guparika kuri sitasiyo shyaka yarampamagara arambwira ngo va muri iyo modoka uze tugende kubera ko imbere hari komanda kandi uwo yari yaranje kumbwira ko ari komanda ntabwo nigeze kuko numvaga nta n'ikibazo mfite ntabwo imodoka nigeze nyisohokamo ubwo ngubwo muri ako ka mwanya kandi nabonaga nari naranje kubona neza ko twakurikiwe imoto yari yatuje inyuma ariko igenda buhoro yahise ziraparika hazaho wa mupolisi muremure wari wambaye civile hazaho n'undi mugabo arambaye igikote arangije arambwira ngo madango uvuga ngo aho umugabo wawe ari ndamubwira nti umugabo wanjye se ntago mpazi ngo ntago uhazi ngo nyamara buri uraza kuhavuga ndamubwira nti ariko ubwo ngubwo nyine arabacitse ntese ubundi yashakishwaga nti ntabyo nari nzi ko yashakishwaga nuko bahita bambwira ngo uzana izo telefone ndayibahereza ndangije kubahereza telefone nari mfite telefone eshatu kubera ko yari yanguriye telefone mfite n'indi nari nsanganwe na telefone ye ntoya ari njye wari uyifite arambwira bahita banyambika amapingu banyinjiza muri sitasiyo ya polisi yo bita gatoki barambwira ngo uraza kwerekana aho umugabo wawe ari ninjiramo nta kibazo mfite ndangije kwinjira bajya hanze mbona haje abantu benshi hashize akanya gato numva barahamaga kuri telefone ngo haje bane ariko njye kubera ko numvaga nta kibazo mfite kandi umugabo wanjye ntigeze atoroka ntigeze anandikirwa n'amategeko y'uko ashakishwa wenda ngo abe ari kuyobya ubutabera nta kibazo numvaga mbifiteho nuko muri ako kanya hashize nk'iminota nka 40 cyangwa 50 hahise haza hinjira abagabo bane ba bagabo bane bari bavugaga barinjiye barangije kwinjira bakimara kugera ku muryango bahise babwira ba bandi bari bahari ngo musohoke mwebwe ntabwo tubakeneye ngo hatagira n'uduteza ikibazo
binjiye umwe muri bo nk'imyaka 25 hagati ya 25 hagati ya 25 23 yarafite agakapu mu ijosi k'umukara gatoya arangije ahita ambwira bakiri mu muryango bataranafungura ngo mada ngo ngiye kukwica n'ubundi ngo n'igihugu nticyakumbaza cyenda avuga nti muri iki gihugu nta muntu wambangamira nta cyaha mfite numvaga nta kibazo mfite pe ati bakimara kwinjira babandi barasohotse wa mbere ahita mfata mu ijosi araniga andekura ndi gusamba ngo umugabo wawe ari hehe ndamubwira nti nago mbize ntarongera kugira icyo mvuga undi arambaza ngo umugabo wawe ari hehe ngo tubwira ngo ahari ntaragira icyo mvuga ahita nkubita urushyi mu matwi noneho ntaragira ikindi kintu mvuga bose kubera bavugiraga rimwe ahita yongera aramfata amfata mu ijosi araniga ndekura ruko yandekuraga ruko nabuze umwuka yankubitaga inshyi z'inyunge yankubitaga nk'inshyi nkenye icyarimwe nyine kubera ko nyine nabonaga ko uwo mwana w'imyaka 25 ari we munyantege nke urimo yarandekuraga nkamurembuza nahitaga mpamagara yaramfataga nkamamagara gutya ageze arababwira ati nimumwihorere rero atutekerereze atubwire aho umugabo wari ndababwira n'umugabo wanjye rero twahe tugiye kujya gushyingura mukarange ngo ya ngo yitubeshye ari kumwe muri bubwo mbere ya gato yari yaje uwo bari bazanye kuri moto arambwira ngo mada ngo rega ngo narayi wanyu ngo nigihe babwiraga abana ninjoro ngo baceceke ngo nakumvaga ngo nibadacecekura bakubita tamubwira nese waharaye ntitwari tubizi ibyo byose nuko kubera ko binjiye n'ubundi bose bari bafite pistoli barambwira ngo ubwo tugiye ngo nimba udashaka kuvuga nk'umugabo wawe ari ngo tugiye kukwica ngo tukujugunye mu mazi ngo hano ni ku mupaka ngo n'ubundi uzagenda ngo ujye i Bugande ngo tuzavuga ko ari Abagande bakwishe ngo dore ko nta n'ibyangombwa ufite ubwo nyine urumva ko aho byari bigeze numvaga ubuzima bwarangiye ndababwira nti basi nimumbabarire mureke kunkubita inshyi zo mu matwi kuko bari bafite bankubise urushyi rwo mu matwi yari ari muri uru ruhande kuko yari nari ndi mu nguni nka gutya ankubita urushyi rwo mu matwi ndinyarira inkari ziraza bakura muri ka gakapu bari bafite umugozi kabure biva ku modoka iyo umukara iva ku modoka bayikuramo bakuramo n'akamashini k'umuriro kubera yandekuraga narangije akandekura ahita anshyira hasi nicaye hasi afata yanoza ya akamashini n'ubwa mbere nari nakabonye nakabonaga ngiye muri filime ntabwo nari nzi ko mu Rwanda haba imashini zikubita abantu agafata akamashini kubera nari nambaye ikanzu akanshyira mu matako k'umuriro ndababwira nti ndabingize mwe nkubitisha umuriro basi nimo nkubitisha ikabura barambwira atega ibyo nibyo wigira n'ubundi umugabo wawe n'ikihebe mpuzamahanga ngo ngaho tubwira ngo aho aherereye uwo muhungu w'imyaka 25 ngo tubwira aho aherereye ngo nta muntu urongera kugukubita ndamubwira nti none se ko nababwiye ko twari tugiye gushyingura ngo yatubwire ngo aho yari agiye kujya numvishe banguma ku mata aho yari agiye kujya ngo ubundi senga imashini ngo na kamera biri hehe ndavuga nti ntabyo dufite ngo hoya wibeshye ubwo uko mvuga ngo uko mbivuga bankubitaga inshyi zo mu matwi ariko bankubitaga uyu musaya wonyine kuko ari nawe wonyine njyangiramo ikibazo kugira ngo utaza kugera kure tukagira ibyo dutaruka kuri uwo babafata babahagarika bakakubaza ibyangombwa wakabibona yagiye hari umuntu umujyanye cyangwa yarirutse arabacika ntabwo yirutse nta n'umuntu bari kumwe kuko twe twari babiri twenyine yasubiye inyuma ari kuri telefone asubira inyuma agenda kuri telefone agenda gutyo nyine kuri telefone yagiye bamureba ubwo abo bagabo mu kuza baje bavuga ngo ubundi nk'uriya yamurekuye ngo muri iki gihugu utazi operasiyo twari turimo
nyine numva ko nubundi kubera ko nabonye ko badukurikiye baranje no kubimbwira umwe muri bo wari waje kuri moto yarambwiye ngo mwaturutse mu rugo mbareba ngo mwateze ngo mwancike mu rugo ngo ngenda ku modoka y'i Kigali ngo mwebwe mukomeze zigatuna ngo mpagarika imodoka y'i Kigali ngo nzika ariyo mukirimo duhagarika imodoka y'i Kigali tuzika ariyo mukirimo batubwira ko muje gatuna ati ubundi mwaje ni he modoka nti FRTC ngo he ngo nubundi narimbize ikomeza ngaho hariya mwari muri bari kugukorera ibyo bintu ni imashini bagushiraga hagati y'amaguru yari icometse ku muriro w'amashanyarazi yarimeze gute oya naka mashini gatoya kari fixe nago kari nka telefone nago ari yari icometse ku muriro w'amashanyarazi sibyo ko nateraga induru nyene nubundi kubera ko nateraga induru bagahita bamfata mu ijosi ni ku muhanda nateraga induru bagahita bamfata mu ijosi kamwe ngo nongeye kuvuga turakwica ngo nyine nageze aho ngaho mera nk'ikinya iyo mashini ntabwo yaba yarwangije ku mubiri oya nta kintu yanwaye ibyo ngibyo byabaye ku itariki makumyabiri z'ukwamunani 2021 ahagana saa saba n'igice z'amanywa kuri station kuri stasiyo ya Gitoki ni ya polisi ni Gitoki Gitoki hagati aho ngaho ko bivugwa mu ndimi z'igikiga hara kubera hafi n'umupaka wa Repubulika Demokarasi y'Abagande ibyo ngibyo biba hari kuri stasiyo ya polisi ni ya Ribu ni kuri stasiyo ya polisi kuko na hari na komanda kuri iyo stasiyo ariko ibyo byabaye yasohotse hanze hari komanda hari umupolisi wambaye imyenda hari undi muremure wambaye civile hari n'undi ntazi ngo n'umupolisi wambwiye ngo yaraye iwacu bari bane hari n'undi mugabo bita inosa akora iki ntabwo nzi ikintu akora ariko yajyaga azana iwacu n'abashinwa kuko yarambwiye ati erega ndakwibuka wowe uri umugore wa Shyaka kubera ko mbere twaracuruzaga dufite akabari nubwo katari gakomeye ariko twari tugafite byaje ngakomereza ndi warugeze kuri sitasiyo ya polisi ibyo bagukoreraga ubwo nyine bagumije kumata kuvuga aho yari agiye nababwira iyo twari tugiye ntibabyumve ngeze aho ndababwira nti mbona inkoni zinjahaje kandi nawe uri njye nta kundi wabigenza baguhata kuvuga ibyo bo bashaka narabwene yari agiye gutorokera i Bugande ako kanya nabaye nk'ukina n'imitwe yabo kuko nabonaga n'ubundi nta mutwe bafite kuko umuntu ufite ubwenge ntago guhata kuvuga ikintu washaka kumva ariko sinabarenganya ko barahembwaga ndavuga yari agiye gutorokera i Bugande ngo akagenda ate ntiyari afite abakomisiyoneri bari bumwambutse ngo hari abuze amazina ntiyewe ntubwo yari abafite ariko sinzi amazina yabo nayo majwi nabasubijemo nabo ndabizi barakurikira iki kiganiro barabyibuka neza nabwiye ubwo yari agiye gutorokera i Bugande ngo azira ikintu ntacyo nzi ngo yakoze ikintu ntacyo nzi ngo tubwire ngo ariko ngo icyo ukeka yakoze ndavuga nti nkurikije ukuntu ari guhigwa nakeka ibyo yavugiye ku mbuga nkoranyambaga nguye ngo sawa ngo abakomisiyoneri ngo batubwire aho bari bavuganye ndamanza ndaceceka ngeza ndababwira nti bavuganye ku iboda kuri boda rero ni mu muhanda hagati ngo kuri he boda ni ku boda y'igatuna ngo ni ku boda y'igatuna nti yego bose bahise basa nk'abataye umutwe bahita bandekura nawe ngiye kunkoraho ubwo urumva umuhungu yarabaye nk'aho abashyira mu itangirizwa bahita bandekura bahita basohoka hanze baravugana bagaruka banyinjiza bahita bambwira ngo ujya imbere banyicaza mu modoka isa nk'ivuwatire imeze gute wararebaga mu maso nta kintu bari baragufutse nararebaga yari imodoka y'umweru ariko se wambaza ngo nubehe bw'ubwoko bw'imodoka njye ntaga mu bwoko bw'amamodoka nyazi cyo nzi ko nabonaga imeze nk'ivuwatiri y'umweru bati ngaho tubwira imyenda yari yambaye ndavuga nti yari yambaye itimba z'igitaka yambaye ipantaro y'ikoboyi ngisiteni y'ubururu iko ntiyambaye n'ikote rya kwire yambaye n'ishati itukura n'ingofero ariko ibyo byose nabikoraga ko nabonaga ko nabonye ko yasubiye inyuma kuko aba mbere bari bamfashe narabwiye nti nta mugore ugambanira umugabo we ubaho niko nababwiye ngo barambwira ngo nta mugore ugambanira umugabo we ubaho ngo nta kibazo ngo ubwo ngabo ari buze kuzuraza kubibasobanurira
naragiye ubwo ngubwo bankize mu modoka barambwa ngo nige kubereka umupaka ndabwa nti nge mu mupaka hano ntago nkuzi baragenda bagera ku mupaka ni hagati mu muhanda bari ni modoka baraparika ngo se ngo yaba ngo aciye hano ngo harutaze operation turimo ubwo barakata baragaruka kuri wa wundi wadufashe we yavuga nta nubwo yavugaga neza n'ikinyarwanda arababwira ati nge ibyo mwari murimo ntago mbizi icyo nakoze na amafoto mwari mwampaye n'abashyikirijwe n'abayashyikirije umupolisi wanyu nimba ari we wari umurekuye rero simbizi ngo ngaho duha amafoto yarayabahaye amafoto yacu kwa turi babiri barambaza ko umugabo wawe ko yarahetse igikapu harimo iki ariko igitangaje nuko abagabo bane bazi ubwenge byongeyeho bashinzwe umutekano w'igihugu bakubita umugore utari kubarwanya udafite intwaro udafite n'imbaraga zo guhangana nabo barangiza ukagira ngo imitwe bafite niyo kogoshwa barangiza nkababwira ngo yaragiye gutorokera ngo kumupaka nabo bagapanura umutekano hagati aho bahise bapanura umutekano hahise haza abantu bambaye imyenda ya polisi haza abantu bambaye sivile ariko abo bari baraho ngaho bose bari bafite amapistoli pistori z'igihugu rwose nari nicaranye nabo hagati umwe uruhande rwanjye n'undi ruhande bose bafite pistori nabi imbere n'umushoferi yari afite pistori bapanura umutekano ubwo ngubwo bamwe bahita baca haraguru barangije guca haraguru haragahanda gahari baca haraguru n'imbunda ku mamoto baragenda bagezeyo icyo babonye sinkizi niba baramubuze simbizi baragaruka kugaruka ariko sitwahuye nabo kuko baparitse aho ngaho baguma gusigana boherezanya amafoto kuri WhatsApp akanga kugenda nimba bari baranabuze mega simbizi turagenda baranje bahamagara baravuga ngo nibahamagara abakomisiyoneri bose bo muri ako gace barangije guhamagara abakomisiyoneri baravuga ngo bahamagara abakomisiyoneri bose muri ako gace ngo bahamagare n'abayobozi b'imidugudu n'ab'imitekano ngo babahe ifoto ye ngo ataza kubona ahacikira aravuga ati baragenda bahabwo habita haza abakomisiyoni haza abantu bahagararanye n'abantu hanze njye nicaye mu modoka nari mfite bodyguard umunsi nari nabaye umukire ko nari mfite bodyguard ndinze bakwambitse amapingu banyambitse amapingu icyo gihe banyishyiza muri sitasiyo mu gusohoka muri sitasiyo barayasigaranye iyo modoka nari nyicayemo nta mapingu ufite ariko bari bavuze baravugaga ngo bari gushyiramo akabana kuko wajyaga kwinjira shoferi niwe wamukinguriraga ngo kuramo akabana rero ntago nkazi akabana ntagakiga ntago mbizi yaramubwiraga ati nkuriramo akabana mu modoka nkabona umushoferi harahakanze undi agafungura bigakunda bakabwira ni terime zabo z'akazi ubwo ngubwo bahamagaye umuyobozi umwe w'umudugudu nimba ari ushinzwe umutekano abarabahamagaye ngo aya mafoto mumbwiye ngo uwo muntu muri kumbwira ngo ndamubonye ngo umubonye he ngo mubonye ari ku igare ngo ndi hano hafi ya sitasiyo ngo nimuze tumukurikire turagenda tugeze kuri sitasiyo araza batumubonye he ati mubonye ari ku kagare rwose agenda buhoro nta n'ikibazo ubona afite ati yarahetse igikapu cy'umukara yambaye timba yambaye na kwiri ati iby'imbere byo simbizi ariko ibyo byo nabibonye ngo noneho reka tumukurikire ngo ubu ntararenga mu maya ndavuga nta mbone nta kibazo gusa nahise nishyiramo naravuze nti ibyo bari kunkorera n'icyatumye mbabwira ngo yaragiye gutoroka naravuze nti ibyo bari kunkorera nimba bari kubinkorera ndi umugore ntabarwanyije batarambonye no ku mbuga nkoranyambaga ko narabwiye nti seko icyaha ari gatozi nimba yarakoze icyaha kuki ngiyewe nahanwa n'amategeko y'igihugu cyanjye kandi nta cyaha mfite bakabura icyo bansubiza ubwo ngubwo baragiye bageze kuri sitasiyo turaparika turamutegereza ahita aza yinjira mu modoka umwe muri bo muri abo banavamo mutegereje nde twategereje uwo wari uvuze ko amubonye ku igare agenda ngo agenda bagenda buhoro nk'aho adafite gahunda yo kugera ahandi hantu ajya ngo ntararenga mu maya turagenda bakata imodoka turagenda tugeze mu maya tutarajya mu maya ngo hari ahantu bari kubaka akabare kafite na loji
baravuga ati reka manze bareba mu maya nibamara kureba mu maya bagaruka bareba muri iyo lodge turagenda tugeze mu maya bareba mu modoka baramubura ariko twasanze nabandi bamwe bari bari kuri moto twasanze abantu bagera muri bane babaza abaturage bose icyo babashubije ntago nigeze nyimenya ariko ikigaragara cyo nuko nta wigeze abona ko nta gisubizo kizima bakuye mu byo ba muri operasiyo bari barimo turakabakata imodoka dusubira inyuma bagera ahari hicaye abayobozi ngo ni umuyobozi w'umudugudu baravuga ngo nabo niho nibaharebere ngo hari ubwo yahihisha kuko yamenye ko bari kumushakisha umwe ava mu modoka n'uwo muyobozi twari twicaranye ntamenye ngo ni umudugudu cyangwa n'umutekano baragenda bageze mu baramubaza babwira ko ntawe babonye bakata imodoka baragenda bagera kuri ka karoji harongera havamo babiri ufite imbunda n'uwo bari bafite amapistori w'imyaka nka 25 baragenda bageze muri ako karoji nabwo baramushaka baramuvura baragaruka turagenda duparika kuri sitasiyo ya esanse barambwira ngo ariko ubundi madanga ubwo ngo uzi ko umugabo ari ikihebe ni nago mbizi ngo none se ibyo akora ngo nabyuzi ndababwira ni nabyo nzi kuko akorera I Kigali agataha ibyumba rimwe na rimwe nimba hari ibyaha yakoze nago mbizi ngo none se ukeka iki ndababwira ni nacyo nkeka ko nacyo nzi ngo none se ngo nta nubwo uzi ko afite icano ndababwira ndabizi ko afite icano yitwa ijwi ry'impfubyi ngo none se mada ba witeguye kuba umupfakazi ngufite imyaka ingahe ndabwira nti mfite imyaka 27 ngo none se ngo witeguye kuba umupfakazi ngo ubuse ko yahemukiye ngo abana banyu ngo none se mufitanye abana bangahe ndababwira nti dufitanye abana babiri ngo ngaho tubwira amazina yabo ndayababwira ngo none se ngufite ababyeyi ndababwira ngo nabo ngo none se ngo ababyeyi ba ngo papa wawe ngo yishwe n'iki ndababwira nti simbizi ngo none se yapfuye ryane 94 94 none se yishwe n'iki ndavuga ni simbizi ngo sawa nta kindi barengeje ngo mama wa sine pfe 2015 ngo yishwe n'iki se ntiyishwe na kanseri nuko barambwiye barongera bazana cya gikapu nari mfite baransaka basangamo ikintu cyari kirimo na registre n'amaguru ya kamera kubera ko ahantu mvugira ko umutwe wabo utatekerezaga neza ko nababwiye ngo igikapu ahetse ngo nta kintu kirimo kandi babona amaguru ya kamera nshimira n'umuntu wari wamuguriye kamera cyane ndabizi ko ikigana ari bugikurikire ntuze kumvuga amazina ntabwo muvuga amazina ndamushimira cyane nuko barambwira baburamo ikintu bakuramo registre y'indirimbo ko ntabwo yajyaga yisiga yarasigaye yigendana so barasoma barambaza se umugabo yagarukiye mu makanga ntiyize amashuri atandatu abanza ngo ntabwo umuntu yize amashuri atandatu abanza yakwandika umukono umeze gutya ngo nandwo yakwandika icyongereza kingana gitya ndababwira n'umugabo wanjye yagize amahirwe make yuko atize ariko yari umuhanga kandi yari afite n'ubwenge ngo nta kibazo ubwo barasoma bahererekanya bongera bahererekanya ngo ndabona ngo indirimbo kuko hari harimo indirimbo yari yarise sinamenye itari yagagiye hanze hakabaho n'indi ndirimbo ntibuka izina ryayo ntabwo nabereye yakagiye hanze ariko yari yararangiye n'izindi ndirimbo zose yari yaragiye akora nazo zari ziri muri registre baraziherererekanya baravuga ngo ariko ngo nta kindi kintu yakora ngo uretse kwirwa akora indirimbo zisesereza abantu ngo none se ngo ubundi ngo urabizi ko umugabo wawe ari umwanzi w'igihugu ndababwira nti ntabwo mbizi icyo nzi ni uko yavuze ko yanga inkotanyi kubera zishe ababyeyi be yizishe papa we n'umuryango we naho ikindi ibindi byo kuba umwanzi w'igihugu nabyo nzi ngo yanga umugabo wawe n'umwanzi w'igihugu ngo none se ngo iyo yanze inkotanyi ngo aba yanze iki ndavugana ariko nzi ko inkotanyi ari ishyaka ntabwo nzi ko inkotanyi ari igihugu nta kindi kintu bongeyeho baranyihoreye ndababwira nti se kubera byari maje kuba mu masaha ya saa moya z'umugoroba hari kiri kuri ya tariki ya mbere yee bitikiri kuri ya wamutse operasiyo yego
None se bumvaga ko kuba umuntu atemera inkotanyi bakumva ko adakunda igihugu? Of course, ko barambiye ngo numwanzi w'igihugu kubera ko adakunda igihugu kubera ko adakunda inkotanyi. Ariko ako kanya nago bigeze babinsobanurira naje kubisobanurirwa nyuma. Ubwo twa narababwiye nti se mwamaye uburenganzira basi nkavugana n'abana banjye nkavugana n'umukobwa nasize mu rugo nkareba ko uko amukecuru nkareba ko hari yagira ibyo atunganyiriza abantu barambwira ngo erega madango wirata abana ngo nta muntu utarabyaye ubwo se ngo nuramukupfuye utabonye abana banjye ako kanya nyine nahise nishyiramo ko n'ubundi bari bambwiye ngo baranyica abanje ugunye mu mazi ngo anjyane muri Uganda nahise nishyiramo ko ubwo nyine n'ubundi wenda biri bugeraho bikarangira ndababwira ariko njye nzi ko icyaha ari gatozi ntabwo nazira amakosa y'umugabo wanjye nimba ari n'amakosa yakoze kabone ko yabaga n'i Kigali ntabwo twabanaga buri gihe ngo mbe namenye icyo yakoze ngo umugore n'umugabo ngo ntiwamenye ibyabo ndababwira n'isi ubundi umugore n'umugabo njye ntabwo twasezeranye mu mategeko ngo ariko mwarabyaranye ndamubwani yego n'isi urabyemera ko mwabyaranye ndababwira nti ndabyemera ko twabyaranye abana babiri b'abahungu nubwo tutasezeranye byemewe n'amategeko ngo nta kibazo mu mategeko y'u Rwanda bemera ko iyo umuntu mubyaranye kabiri aba ari umugore wawe kabone nubwo mwamutarasezeranye byemewe n'amategeko ariko ibyo nabivugaga ngo ndebe ko byibuze baza ku guca inkoni zamba baza gushyiramo ba nyirisi imiyaga nuko ubwo bakimara kumbwira gutyo ngo nawe utarabyaye ngo nereke kurata abana baragiye bajya hanze baguma kuvugana n'abo bantu baguma bagusaba ikintu nibuka neza nuko bavuze ngo nibapanure umutekano ku mupaka ngo ataza no kugera ahandi hantu ataza no kubacika ubwo ngubwo turaparika bigeze nka saa mbiri mukuru wara nka saa mbiri na makumyabiri mukuru warampamagara ngo nonese ngo bakurekuye kubera ko mbere naramubwiye nti mubwire nkimara kubona ko bikomeye bakimara kumfasha bataranyambura bari banyambuye amatelefone ariko nsigaranye telefone imwe yo batari babonye agatelefone ke ndamubwira nti bwira murumuna wawe abure niko ndabona ibintu bikomeye arampamagara ngo none se ngo bakurekuye barampamagara kimara kumpamagara barambaza ngo ninde ndavuga nti Nerike ngo Nerike mbese ngo ngaho mwitabe gutagira ikibazo umubwira ngo umubaza aho murumuna we ari ngo turebe ko wenda baba bavuganye tukareba uburyo twamufata ngo humura ngo nitumufata ngo turakurekura ngo kuko ngura inzira karengane ndavuga noke ubwo nditabana babaza nti none se ahita ambaza ngo none se ngo bakurekuye ndamubwira nibande kuye kubera ko barandigitaga ibyo navugaga umwe yavugiraga imbere ariko akavuga mu marenga ndavuga ngo yego yahita ambaza ngo none se bagukomye ndamubwira barazunguza umutwe ndababwira nti oya nta kintu banwaye kugukomana kujya gute kugukubita nyine kugukoma ubundi ni nko kugukubita none se ntabwo bakubabaje ndamubwanye na oya nawe ambabaje bandekuye ntabwo mbwirane ntabwo wavuganye na murumuna wawe ngo umbwire ahantu yaba aherereye ko njye namubuze arambwira ati ntabwo navuganye nawe none se waburi wamubwiye ko nakubwiye ngo umubwire ngo abure wabimubwiye ngo oya ngo ntabwo navuganye nawe ngo twavuganye ngo kuri imeri ngo ntabwo arabasha kunyitaba ubwo barakupa telefone ndamubwira ariko usibye ko nabo batanatekerezaga neza naramubwiye nti nimba ufite nimero za sister wawe niyo nimero za ejeni bambwirire bambariza ahantu yaba aherereye kugira ngo mbashe kumenya aho aherereye nimba yaba yabavugishije ariko ubwo nabimubwiraga kugira ngo nawe amenye ubwenge banabarize kuko nabonaga ko ibyanjye byageze aho bikomeye ubwo birarangira ubwo ngubwo arakupa birarangira nyuma ahashize nk'iminota mike yarongera n'amagara arambwira ati ntabwo telefone ye ntabwo iri gukunda bajya hanze baravugana sinzi ibyo bavugaga agaruka abwira umushoferi ngo barahava saa tatu n'iminota nka cumi n'irindwi bigeze saa tatu n'igice baravuze ati turava saa tatu n'igice niba tuba tutaramubona ngo nta kibazo bigeze saa tatu n'iminota cumi n'irindwi shyaka we nyirizina yarampamagaye akoresheje nimero ye bwite
arampamagara akoresheje agatelefone ke nari mfite gatoya akampamagaraho. Akimara guhamagara wari usaga nk'aho kuri operasiyo ahita yisohokana ngo yesa. Ubwo ngubwo ibyakurikiyeho nyuma y'imodoka ntabwo nabimenye ibyo bavuganye. Ni we witabye shaka guhamagara ni uwo mupolisi ni uwo muntu wari yitabye? Ntabwo yayitabye, yitabye iyindi telefone ye. Amaze kwitaba telefone ye aravuga ngo yesa ngo arahamagaye. Baragenda inyuma y'imodoka sinzi ibyo bavuganye. Kuko yajyaga kwitaba akajya kure y'imodoka. Ubwo bari bari gukurura ahantu ari niba ari kwivugira. Noneho ahita nawe ikimara gucika ahita ahamagara kuri telefone yanjye ngendanwa. Akimara guhamagara none nayo telefone barayisohora, wa wundi akiri kuri telefone barayimushyira bavugane. Arayimushyira avuga ngo arahamagaye, ibyo byo yabivuze numva. Ubwo yagarutse we usaga nk'aho kuri operasiyo, umugabo muremure w'igikara ufite inzara zisa nk'aho yari umushumba cyangwa umuhinzi zicimbutsemo kabiri. Arangije aragaruka aramubwira ngo ngaho ihute rero, ngo ubu ngubu nta guhagarara guhari, ngo ariko ubundi bari abantu baturutse ibyumba ngo baje ni iki. Undi aramubwira ngo simbizi, ngo ubwo nta kibazo, ngo nibo bazi ko bari bujye. Nuko bahita batsa imodoka turagenda. Tukiri mu nzira kubera bwari bwije cyane, ni guturuka igatuna no mu mashyamba, tugiri mu nzira hahita haturuka inyuma yacu imodoka, baravuga ngo bakurikiwe. Bakimara kuvuga ngo bakurikiwe, ari amakamera yo ku muhanda abaterera bose amatara, duhita tubona ko ari pandagari yabakurikiye. Wa wundi ako kanya ahita ahamagarwa, aritaba ngo yego, ngo umugore ngo turi kumwe mu modoka, ngo reka nze nsohoke. Barasohoka, araparika imodoka mu nzira, arangije guparika baravugana, sinzi ibyo bavuganye. Akinjira mu modoka ahita ahamagara wa wundi uri muri pantagare, aramubwira ati wundi iwe kwashya kurahazi? Undi aramubwira ngo ndahazi. Ngaho ihute rero ujyayo urebe ko ariyo, wigenda buhoro, ndacyari kukubona imbere yanjye. Undi baragiye, turazamuka. Ubwo iyo yajyaga kwitaba baraparikaga, akava mu modoka akajya kwitabira hanze. Turagenda naho kugira ngo dukomeze i Kigali. Twakomeje tugeze aho bita mu Rukoma, twakomeje umuhanda werekeza ibyumba. Turagenda tugeze munsi y'akarere, twasaga nka turi hakurya y'akarere, imodoka iparitse munsi y'akarere kubera byari nijoro. Imuterera amatara baragenda bava mu tuhageze, bava mu modoka baravugana, ibyo bavuganye ntabwo nabimenye. Barangije kuvugana ava mu modoka agaruka mu modoka, twicayemo urwo twari batanu. Ageze aho ngaho arongera telefone ihita isona muri ako kanya kimara kwinjira. Arasohoka arayita, barangije ahita agaruka abwira umwe muri bo ngo ngaho vayo, ngo wowe urasigara ngo kugira ngo ejo operasiyo izakomeze. Barasohoka bajya hanze baravugana, barangije kuvugana aragaruka we twasubiye. Ubwo urumva twari turi mu karere, munsi y'akarere neza ahahoze radiyo ishingiro. Ahita akata imodoka, aramubwira ati ntuhagarare, twerekeza none dufata umuhanda werekeza i Kigali. Byari bimaje kuba nka saa tatu na mirongo itanu. Muri ayo masaha urumva amasaha yarimo agenda akura. Twaragiye tugeze i Kigali kubera ko urumva n'ubunene nanacangamukiwe, ntabwo namenye ahantu. Ako kanya nabonye handitse Remera Station ariko sinamenye, sigeze mbikurikirana. Ubwo narasohotse ndangije, baragiye bansohora mu modoka. Bakimara kunsohora mu modoka bahita banyambika amapingu. Umupolisi twasanze yanyambika amapingu, banyicaza mu ntebe naraye aho ngaho nicaye nambaye amapingu. Aramubwira ngo ndaza kuza mu gitondo. Bukeye mu gitondo mu masaha ya saa moya cyangwa saa mbiri, ntabwo namenyaga amasaha, haza umugabo muremure, umugabo usa si muremure si na mugufi, arambwira ngo hambaza amazina yanjye ndayamubwira. Arambwira ngo ngaho subira mu byo wavuze mada, mbisubiramo. Arambwira ati subundi mwari mu gihe, ndabimubwira. Arambwira ngo nukabeshye, kuko nutubeshya ngo turagufunga umwaka wose. Ndababwirana ariko ntabwo umuntu aba inzirakarengane y'amakosa y'undi.
ngo none se ngo vuga amazina y'umuryango wanjye ndababwira nta bantu bo mu muryango wanjye ni njye ngenye n'ugera smartphone ndabinginze mwibashyira mu bibazo by'umuryango wanjye mwibashyira mu bibazo by'umugabo wanjye kuko ndimo umugabo wanjye yakoze amakosa mu manera amakosa y'umugabo wanjye ariko mutahanira abandi amakosa y'ibyaha batazi ti kuko ibi byose biri no kubana n'umwubizi ubwo hagataho waraguma arambaza ndamubwira kubera ko Eugene yari yamamagaye arananyandikira mu kunyandikira baramusubije yarampamagara agarambura ageze haranyandikira ati se ko abana bari kurira n'uhugukuze kumvugisha bakamubwira bakamusubiza ubwo ngubwo aho ngaho aranje kumbaza arambwira ngo yarambajije ngo ubundi se mada ngo umugabo wawe ngo abona abatangiye bavuga ibyo yavuze ngo bari hehe ngo busabona babuta taceceka ndamwihorera yavugaga abande abamubanjije nanjye ntago nabamenye ageze harambwiye none se ngo kizitari hehe ndamubwira njye ntago mbi ntago ibintu bya YouTube ntago nyabikurikirana ati kizito yarapfuye ngo none se ngo umugabo yamurushaga iki ndaceceka ngo none se ngumugaba rero ngo ubungwa ziko yatorotse igihugu ngo ubuse ntaba ari hanze y'igihugu wumva bahaguye ngo nta bantu bapfira hanze y'igihugu ndababwira ni njye nago ibintu bya internet nyabikurikirana ni rwose ntago nafata igihe cyanjye ngura amayinite njya kuri internet yo gukurikirana ibintu bya politiki none se ngufite amashuri angahe ndamubwira nti njye nije amashuri atatu narangije mu wa gatatu w'amashuri yisumbuye ngo none se ngo wavuye mu ishuri ko wabuze ubushobozi ndamubwira ni wowe njye navuye mu ishuri ngiye gushaka umugabo ngo mufite abana bangahe ndamubwira nawe ambaza nk'ibyo undi yambajije ndabimubwira ambaza amazina yabo arandika yarundikaga muri jenda muri tura dutabo tutoye ibyo birarangira bakubwira ngo kizito ngo yarapfuye oya ntabwo yambwiye ko yapfuye yarambaje ngo kizito ari hehe ndamubwira ni yarapfuye arangira arambaza ati ntaba ari umugabo wawe ngo yatorotse ngo yagiye Bugande ngo ntaba ari hanze y'igihugu wumvishe bahapfiriye abahapfire rero ntabwo mbazi ngo no hanze y'igihugu rero ngo abantu barahapfira ngo nese ubundi ngo uziko umugabo wawe azira iki ndamubwira simbizi njye nubwo nzi ko ashakishwa ngo nese si mwaturukanye Kigali ejo ndamubwira nti twaturukanye Kigali yaje mu rugo aza kureba abana nk'ibisanzwe twebwe twari tugiye gusura abantu ibyo byose rero byarandikaga yandika ambaza amazina y'umuryango wanjye kubera ko n'ubundi bari baranje kunkwanga icyo navugaga cyose barambwiraga ngo ubwo bakundaga kumbwira ngo ubwo urakumbuye ngukumbuye iki ntabwo nabimenye ubwo nahitaga ntekereza ko ari za nkoni bankubise nuko birarangira ubwo anjara ahita ahamagara undi mugabo muremure usa nkaho akuze ufite n'imvi mu mutwe arampamagara aramuhamagara araza atujyana anjya aramubwira ngo mujyane aranzamura muri etaje anjyana mu cyumba kirimo na siripa kirimo na matera arambwira ngo iba uri hano ngo ijye ugenera cyose ngo nta kibazo ubwo icyo cyumba cyari icyumba cyane kirimo ninjye njyenyine wari urimo muri icyo cyumba bamfungiyemo yahise ankuraho amapingu anyinjizamo arongera arafunga ubwo ni byari ku wa mbere mu gitondo afaranje gufunga baraso ubwo ngubwo ndagenda kubera ko urumva uko bakankubise kose bya bindi bankoreraga uko yakankubise nk'inyarira ibi mbabwira ni inkuru mpamo nawe mbeshyeye wumva mubeshye amamagara mbwire ngo mada ngo ibi bintu duha uri kuvuga urabeshye nawe mbeshyeye ni inkuru mpamo ni byambayeho byanjye bwite nk'uko Shyaka yavuze ati aya ni amateka yanjye bwite ibi ni ibintu byambayeho uri kumva aho aba bana ari abagome umuntu utinyuka gubita umugore akankorera nk'ibintu yankoreye abaye ari umugore we cyangwa umwana we ari byo ku nshuro ubwo ngubwo muri uwo munsi bakimara kumfunga haje undi mugabo
aramki ananone nawe arambaza ndamubaza nti se yaragumara nawe ambaza nk'ibyo ndi amajije nawe musubiza nk'ibyo ndi ambajije ndamubaza nti se nago mwamuburenganzira byibuza bwo kuvugana n'umwana wanje ndarambira ngo umwana wawe ariko ngo na muntu utarabyaye ngo nese ubaye utakiriho ngo abana bawe ni babaho nyine numva ko kufungirwa aho ngaho nahise numva ko nubundi birangiye ni hehe aho warufungiwe ndaza kubigeraho nuko ariko muri ibyo joro aho nari mfungiye nabonaga stade amahoro imbere yanjye ariko kubera ko bari bancangamutishije umuntu aragukubita ngo acangamutisha hatagira ubona niko agacangamukirwa hatagira ubona nikora ku matwi gutya ngagire ngo namafiyeri cyangwa nugukunda umubiri wanjye nagaruka ukunda ahubwo amatwi yanjye bigera igihe hakazamo umuyaga kubera izo shyibankubise umugabo ufite ubwenge w'imyaka nk'iyo afite yarambwiye ngo madanga iki gihugu ngo twarakirwane ubwo bwo ngo mamuza kugikiniramo ndamubwira nariko nicyaha ni gatozi ngenzi ko icyaha ari gatozi niba umugabo wanjye yarakoze amakosa ntago ari nge wayitirirwa ni nta nubwo abana ngo none se ngo abana ngo ntiyahemukiye abana bawe ndavuga nti se ntariko icyaha ni gatozi nabana umubyeyi akora amakosa ariko ntago amakosa yitirirwa abana wa mugabo wenda cye kuri burebe iki kiganiro byibuka neza ko ibyo bintu nakubikubwiye ngo nese ngo kare kose ngo kutavuza umugabo wawe ari ngo kuki utagiye ngo utangire report ku muyobozi w'umudugudu ngo uvuge ko ibyo umugabo ari gukora utabishyigikiye ndamubwira ntariko ibyo yavuze uri kumva yavuze se nago yavuze data nanjye iyo numva mbabaye nari kuvuga data ngo nese nguhuje amateka na shyaka ndamubwira ni njyewe kubera ibyo bari bankoreye naravuze ni amateka ntago nyahuje nawe ngwe ngo nta kibazo ngo nonese ndababwira nonese ubundi ahandi ni mu Rwanda ngo yego munyihanganira ibyo ndaza gutaruka kuko ibintu byose ntago nabyibuka ubwo umugabo arongera ndamubaza nise wowe ubaye ukoze ikosa uri umugabo umugore wawe yabihanirwa araceceka aranyihorera yumvishe ngumyeje kumuhata ibibazo ahamagara wa mugabo ati ngwino umujyane arongera baragenda baramfunga ku wa mbere uwo munsi urashira banzanira ibyo kurya saa sita ndakeka babyibuka neza ntabwo nabashaga kumira kubera ko bari banize ntabwo nabashaga kuba hari ikintu namira n'amacanshwe naramiraga akambabaza mu muhogo ndababwira nti njye ntabwo nshaka kurya bazanye bonu ntabwo nshaka kurya ngo nutarya rero ngo turakoresha izindi mbaraga uwo mukobwa niwe arabyibuka nawe abyibuka neza niko yambwiye ubwo turakoresha izindi ngo haraza ngo abandi bakoresha izindi mbaraga ibiryo narabifashe nkimara kubifata kubera ko ntabashaka kumira nabishyize muri puberi bigeze nyimugoroba barongera banzanira ibindi biryo ndababwirana ntabwo mbishobora ngo turaza kukuzanira umuganga umuganga yaraje ampima covid mubwiye ikibazo mfite ntihago yigeze abyumva ndamugana ngiye nigira n'ikibazo cy'igifu byaba byiza mu buryo mumaye mugiye mumamo n'amata ngo urashaka amata ngo iyi ngo nase hano ni wawe ndavuga nti nta kibazo ubwo n'ibiryo mubyihorere kuko njyewe namenyere kunywa amata nuko ibiryo barabibiri nabwo barabimaye kubera ntago n'amazi ntago nabashaka kuyamira cyokora amazi yo barazanye mu ijerekani bayatereka aho ngaho ariko nawe sinabashaka kuyamira uretse kwiborosa gusa nkacira nafashe agashabazi nari mfite nkizirika mu nda kugira ngo mbashe gukomera ku munsi wa kabiri ku munsi wa gatatu babonye ku munsi wa gatatu banzanira ibiryo saa sita banzaniyeho n'amata niyo nabashije kunywa kuko ku munsi wa kane baje batora puberi yuzuye ibiryo barambwira ngo ubundi urarya ndababwira nti ntabwo njya kuko simbibasha kumira ariko ibyo ngibyo kubera byamanukaga n'amata cyari igitoki kirimo n'ubunyobwa nabashaga kurya narabifatiye nkajya mbinomba nkanywesha amata ubwo kuwa kane biragera nabwo ndongera mba puberi irimo ibiryo kuwa gatanu banzaniye isosi pe barakoze bazana isosi y'inyama bazana igitoki barongera banzanira n'amata kubera ko bari bamaje kumenya ikibazo mfite barabinzanira barabima mbasha kurya ariko kuwa gatatu baragarutse noneho barambaza ntamanje kuza wa musaza muremure niba ari umusaza ndamubaza ndetse ko mbona uri umugabo ukuze bararambaza ngo kubekere banze kurya ndamubaza niko mbona uri umugabo ukuze
uko bisa kose ufite urugo nimba udafite urugo waranarwigeze kuko numvaga nashize n'ubwoba nti wakwicara ukarya nta burenganzira nabo mufite ese hapfungiye ni hehe nti ni mu Rwanda cyane ntago ari mu Rwanda kubera ko nari nzi ko mu magereza y'i Buganda ariho bafunga abantu gutyo niko mbyumva mu makuru babwira ni arambira ngo ni mu Rwanda n'ose ni he ngo ni Remera ngo n'ose ntabyuze tabuga n'ose ni Remera ngo hiko ndamubwira nti se mu Rwanda umuntu arafungwa kimubu burenganzira akira aho ngaho akigerageza kunsubiza hita hazunda aramubwira ngo amukoraho bavuganira inyuma y'umuryango arambira ati mada ati bibazo ufite reka abandi baze kubigusubiza ati baraje bashaka kuvugisha haje abagabo babiri bakunda bambajije ku munsi wa kuwa mbere barongera barambaza nge batarambaza ndavuga nti nanjye mu ngondire manze mbabaze aha mfungiye ni mu Rwanda ngo yego nti none se ni gute umunyarwanda afungirwa mu gihugu cye mukamwe mu burenganzira na bumwe ari ukuvugana no migango we ari no kuvugi no kuba hari ikindi yakora ngo none se nicyo ukeneye ndababwira nti nkeneye ikabutura nkeneye ipantaro kubera ko mwibaga nari mfite hari harimo amapantaro twari nyine gusura abantu utaherukaga noneho bagize n'ibyago twagombaga kubugira ibyo tubasigira nafashe ya myenda cyokora igikapu cyo gihe yampaye yaravugiye ati umuryango wawe ufite uburenganzira bwo kumuvugisha anansubiza ko ari mu Rwanda ariko numva biranshanze kuko ntabwo nari nzi ko mu Rwanda najyaga mbyumva mu makuru bavuga ko mu Rwanda n'ukora namubaje n'ose ko numva ngo n'abanyamahanga bafungiye mu Rwanda bahabwa uburenganzira bakavugana na ambasade yabo kubera iki ngiyewe mutamu uburenganzira n'ose niba umugabo wanjye yarakoze icyaha ese nanjye ndi umunyabyaha ngo n'ose ngo ubundi wa kuki utagiye kuri YouTube ndababwire nuko nacyo kuvuga nari mfite buri nanjye nari kuzavuga iyo mbona icyo kuvuga none se kuki utafatanyaga n'umugabo wawe mu mirimo ye ndababwire ariko none se wo umugabo umugore wawe mufatanya mu kazi nawe no mu polisi kuko bazaga bambaye civilise n'inzi ngo na polisi ariko napfaga kuvuga ubwo baguma ku mata ibibazo nanjye ariko mbasubiza bambaza ibyo umugabo wanjye yakoraga ndababwira nti ni umusharupansiye ngo none se yari umusharupansiye ku ruhe rwego ndababwira ni aterura etaje kuva hasi kugera hejuru arayitega ama esikariye akanayitegera amakorone akazi k'abasharupansiye amaparafo n'ibisenge byose azi kubikora ariko si ubwo umugabo wayize amashuri angahe ndababwira nti yize amashuri atandatu abanza gusa ibyo byose sakabigeraho gute ndavuga nti kukubwira icyo baravuze barambwiye ngo ariko umugabo wanyu ni umunyabwenge koko ngo urabona ngo kugira ngo acike polisi ngo ni marine kweri ndavuga nti afite ubwenge kurenza uko umuntu abitekereza ngo yego ngaho nibagusubizeyo ubwo bansubizayo gusa igikapu na bakira kizamukanye mpindura ipantaro mpindura ikabutura nuko birarangira ubwo kwa gatatu kwa kane kwa gatanu wa mugabo yaragarutse arongera ambaza bya bibazo yambajije ndamubwira nti ngiye ibyo nakubwiye nta kindi ndenzaho ambaza amazina y'umuryango wanjye ndayamubwira gusa ndongera ndamubwira nti abantu bo mu muryango wanjye biva bavanga muri ibyo bibazo ibibazo mu manera amakosa y'umugabo wanjye ariko mutagira undi muntu muyarenganiriza none se ngo ubundi ngo ya nimero ngo yaguhamagaye ngirwa na 19 niya ndababwire ni ya mukuru wanjye ariko mukuru wanjye ibintu nabyaze ngo ubundi akora iki ndabivuga umugabo akora iki ndabivuga ndamugana umugabo we ni umupolisi ngo ubwo ngo mugafata ngo ibyo ngo mukamufite umuntu w'umupolisi mu muryango wanyu ngo mukamugerekaho ibyo bibazo ndavuga nti ibi ni ibintu by'umuntu ku giti cye ntabwo ari ikibazo rusange nese madangu ukeka ko umugabo wawe yaba ari hehe ndababwira nti simbizi njye aho nkeka ngo nese ntabwo yatorotse ndababwira nti rega ntabwo yatorotse kuko na nimero yampamagaje nari nayishyize ku gateso k'igitanda nti iherwa na 12 ngo kuki utabivuze kera ndamubaza umupolisi abyibuke nawe naramubaje nti se wowe uramutse ukoreye icyaha hano mu kazi umugabo wawe akaza ugasanga umugore wawe akamubwira ati
madamu nakoze icyaha kimeze gutya umugabo wawe yaba uwa mbere wo kuguhamagariza abapolisi bagenzi bawe cyangwa yaba uwa mbere wo gushaka ukuntu icyo cyaha wakivamo umuntu nubwo yabikora ikosa rimeze rite ni abari umuntu wawe arambwira ngo ibyo nibyo ngo ari Kongo mu Ruhengeri ngo habaye ngo intambara y'abacengezi ngo ibyo wenda ntabyo nzi ndavuga nti ngiye ibyo by'intambara nabyo nzi ngo none si wanyu ubundi ngo mwari mufite ngo ubuhe bwoko ndavuga nti ibyo bintu by'ubwoko ntabyo nzi ngo watubwiye ko papawe yishwe ngo yishwe niki ndababwira nti ubwo butwani mama nago yigeze abugira ngo kumbwira icyamwishe cyo nzi ko nuko yishwe muri 94 ngo yaguye he ndababwira nti yaguye mu mujyi wa Kigali ngo he ni gikondo ngo yakoraga iki ndabivuga ngo none se mada ngubungubungu yobeye ko ngo umugabo wawe ngo kwashobora kuba yarahunze igihugu ngo yaragiye muri Uganda ngo yiteguye kuba umupfakazi kubundi se kucyo atakujyanye ndavuga nti ariko ntago yagombaga kunjyana kuko nta nubwo badufashe twe turi gucika ngo he ngo sawa nyine ngo ubwo ngo witeguye kumara hano umwaka ndamubwira nti rega icyaha gatozi ngo ariko ngo yatoroka yagira ngo ubundi ngo umuntu ngo n'abagiye hanze y'igihugu barahagwa ni wari wari bikubwiye wa mbere cyangwa undi wa kabiri ni wa kabiri wabimbwiye arambwira ngo ubundi se amagambo yatandukaniyeho yarambwiye ngo ubundi se ngo Kizito ngo yamurushaga iki ngo abamutanze kuvuga se ngo baramurusha iki ngo ubundi se ngo anyese muvugana iki na nyesi ningiye nyesi ntago tuvugara icyo icyabaye nuko umugabo wanjye akoresheje nimero yanjye avugana nawe ngo nitureba muri telefone ngo tugasanga yawe ngo umwara avuganye anyesi uhe anyesi wo kumurabyo namaje kubabaza na nyesi uhe nganyesi umunyamakuru ngo uvugane iki ndavuga nti nacyo ngo nese nguko tubizi neza ko nawe wari witeguye gutanga ubuhamya ndavuga nti njyewe na buhamya nendaga gutanga kuko yaba ndubutanga mba narabutanze kera ndavuga nti rega nta nubwo umugabo wanjye ababaye kundusha ntago yababaye kundusha kuko njye nabayeho mama arira mubaza n'amazina ya data akanga kuyambwira ngo nese yishwe niki ndababwira nti simbi ngo cyangwa yishwe n'inkotanyi ndavuga nti nabyo nzi ubwo butwari mama ntago yigeze abugira bwo kubimbwira ngo nese ngo ninde wanyu wakoze jenoside ndababwira nti ngiye mu muryango wacu uretse no mu muryango wacu no mu kagari mvukamo nta muntu wigeze ukora jenoside nanu wagirizwa ibyo byaha nibyo gusahura ngo uvuga amazina yabo sinayavuga amazina yo kwa papa nese papa wavukaye nti mu murenge wa Giti ngo ariko nta jenoside yahabaye ndavuga nti ndaceceka arasubiza arambwira ngo ingo nibyo ngo nawe yahabaye ariko njye naracecetse ndamwihorera kuko njye ukuri kwanjye mbana nako wenda njye sindagira ubutwari bwo kubivuga ariko igihe nzabivugira nanjye nzavuga bazankorera icyo bashaka ubwo buhamya bw'ibyabaye 94 cyane rwose ubwiteguye kubivuga nzabuvuga wenda ikizaba kizabe nyine ubwo niteguye ubwo kwa gatanu ubwo byari kwa gatanu arambaza ati se wadawuzi ko umugabo ari ikihebe ntabwo mbizi ngo none se ngo ubundi ngo umugabo wawe ngo ukeka ko yakoze iki ndavuga nti ngiye ibyo akeka ntabwo mbizi ngo none se bagufata ntabyo bakubwiye ntabyo bambwiye n'abambaza bose nta kintu bambwira ngo none se ngo wari uzi ko umugabo wakora n'umuhungu wa Kabuga ndavuga Kabuga uramuzi ndamugane ntabwo muzi none se wari uzi ko umugabo wakora n'umuhungu wa Kabuga nawe simuzi Kabuga wuhe Kabuga Felicien ngo none se ngo Kabuga ari hehe ni simbi sinumvishe se mu makuru bavuga ngo baramufunze ngo none se ngo barusesa bage nabo bari hehe ndavuga nti se bose numvishe ngo barafunze ngo none se ngo umugabo wawe ngo abayitwaje iki ngo rega ngo umuntu arapfa ngo imiryango mpuzamahanga igahaguruka ngo ariko ngo umuntu aba yapfuye ngo kandi imiryango mpuzamahanga ntago izura abantu ndavuga nti nyine ubwo nagombaga nishyiramo ko nyinjoro bari buze bakanyica imiryango mpuzamahanga igahaguruka ikavuga ariko ntibigire icyo bitanga kuko uburenganzira bwose bari barabunyimye icyo bankoreraga ni ukumba cyokora icyo kurya nabyo ntabashaga kumira cyokora byageze kwa gatanu numva umuhogo watangiye kugira icyo nashyira mu nda nuko barambwira ati none se arambaza ngo none se ngo nyokore uwo mugabo wawe ngo yishwe niki ndavuga nti se bavuze ko ari covid ntiyagira ikindi kintu asubiza
none se ngo rega ngo muricara hari mu giturage ngo mukajya kuri internet ngo bakavuga ngo abantu bamufarasa bakavuga ngo president ngo yarapfuye ngo namwe ngo mukirwa mukwirakwiza ibihuha ngo kandi mutazi ndavuga nti cyere rwose sinjye njya kuri internet ngiye kureba ibyo bintu kuko na smartphone nyitunze vuba ibyo bintu nabyo nzi ngo sawa ndavuga ni byo nyine birarangira bwo ikindi yambaje nikira nyine yambajije ngo abantu nabanzi baguye hanze y'igihugu barahunze ariko nanabona ari nzi nago namubeshye ibyo ntago namubeshye kunese ngukeka ko umugabo ari he ndamuganirega ntaho nzi nibwo se nimura mufata ko mwambwiye ko muzafata muzandekura ruko mwamufashe nubwo nzarekurwa ryahari umugabo araceceka ne yagira icyambwira ahita asohoka yahise asohoka bari babiri umwe ahita asohoka asohoka arasohoka adusiga mu biro nimba ari mu biro ubwo ni mu biro ariko hari muri ofisi arangije